Burkina Faso, igihugu kiri ku rugamba rw'ubuzima n'urupfu hagati y'umwijima w'ubukoloni n'icyizere cyo kwigenga. Ku isaha imwe gusa amateka ashobora guhinduka, igihugu kikagwa cyangwa kigatsinda. Kuva muri 2022, izina Ibrahim Traoré ryahindutse ikimenyetso cy'imbaraga n'ubwitange. Ubushake bwo guhindura igihugu cyari cyaracengewe n'iterabwoba n'ivangura ry'amahanga. Tariki ya 16 Mata 2025, igihugu cyose cyari hafi kugwa mu mwijima n'imvururu. Umugambi mubi wari warateguwe mu ibanga rikomeye wo guhirika Perezida Kapiteni Ibrahim Traoré. Ni bande bari inyuma y'uyu mugambi? Kuki bashaka ko Traoré ava ku butegetsi, kandi se gute kudeta yaje kuburizwamo burundu ku munota wa nyuma? Iyi ni inkuru y'ubutwari, ubushishozi n'urugamba rukomeye rwahinduye amateka ya Burkina Faso. Kapiteni Ibrahim Traoré yavutse ku itariki ya 14 Werurwe mu 1988 mu gace ka Bunduki mu burengerazuba bwa Burkina Faso. Ni umugabo w'imyaka 37. Navuga ko ari mu baperezida ba mbere muri Afurika bafite imyaka mike cyane. Yize amasomo ya gisirikare mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Ouagadougou, aho yagaragaje ubuhanga n'ubwitange. Yatangiye urugendo rwa gisirikare nk'umusirikare muto, aza kugenda azamuka mu ntera bitewe n'ubushobozi bwe bwo kuyobora. Muri 2022, Traoré yigaragaje nk'umuyobozi udasanzwe ubwo yayoboraga ihirikwa ry'ubutegetsi ryakuragaho Perezida Paul Henri Sandaogo Damiba. Impamvu z'ingenzi zatanzwe zari ukubura umutekano mu gihugu no kunanirwa kurwanya umutwe w'iterabwoba wa Jihad wari umaze imyaka myinshi ukwirakwiza ubwicanyi n'umutekano muke. Traoré amaze gufata ubutegetsi, yahise atangira gahunda yo kugarura umutekano mu gihugu, kurwanya iterabwoba no guharanira ko Burkina Faso yikura burundu mu maboko y'ibihugu byahoze biyikoloniza. Yagaragaye nk'umuyobozi w'intangarugero mu kurwanya ibihugu by'amahanga byashakaga gukomeza kwivanga mu miyoborere ya Burkina Faso. Atangiza gahunda yo kwigenga mu by'ubukungu, umutekano n'ubuyobozi. Ibi byamuhesheje icyubahiro n'urukundo rwinshi mu baturage, ariko binamushyira mu buryo bukomeye imbere y'abashakaga gusubiza igihugu inyuma. Mu ijoro ryo kuwa 16 Mata 2025, igihugu cyongeye kwisanga mu kaga gakomeye. Ibyari imvura cyangwa inkuba, ahubwo ni umugambi wari warateguye n'abantu bo mu gihugu imbere. Bashakaga guhirika ubutegetsi bwa Kapiteni Ibrahim Traoré. Abagambanyi bane barimo n'abasirikare bakuru n'abasivili bari barateguye igitero cyiswe Operation Down, cyari kigamije gusenya inzego z'igihugu no gusubiza Burkina Faso mu bihe by'umwijima. Uyu mugambi wari uyoboye na Major Koli, wahoze ari umuyobozi kandi anakomeye mu gisirikare, ariko waje gutakazizwa icyizere mu buyobozi bwa Traoré. Yafatanyije na Lieutenant Abdoul Bari wari warahungiye muri Cote d'Ivoire, akaba ari nawe wacishaga amatangazo n'ubutumwa bw'inkubiri kuri Daka Web asaba abaturage gushyigikira kudeta. Kapiteni René Ouédraogo we yari ashinzwe gutanga intwaro, naho Colonel Diarra Kaida yari yarateguye uburyo bwo gukwirakwiza propaganda igamije guca intege ubuyobozi bwa Traoré. Ubutasi bwa leta Unity 9 bwabaye maso igihe cyose, butangiye gukurikirana abagambanyi ku mbuga z'amashusho n'amajwi ibanga. Ibyo byatumye bamenya ko umugambi wari ugeze kure. Maze ku itariki ya 15 Mata 2025, hatangiza igikorwa cyiswe Operation Night Fair. Abasirikare b'indahemuka bafasha aba bagambanyi mbere y'uko bashyira mu bikorwa umugambi wabo. Major Koli yafashe arashwe, Colonel Diarra Kaida afatirwa iwe mu rugo, naho Kapiteni Ouédraogo arabacika kugeza na n'ubu aracyashakishwa. Uyu mugambi w'ihirikwa ry'ubutegetsi wagaragaje ukuntu ibihugu bimwe by'amahanga bikomeje kugira uruhare mu bibazo by'imbere mu gihugu. Traoré nyuma yo guhirika ubutegetsi muri 2022, yari amaze imyaka atangaza ko Burkina Faso igomba kwigenga burundu, ari nayo mpamvu aba bagambanyi bashakaga kumuhirika. Nyuma yo gutsindwa k'uyu mugambi, Perezida Ibrahim Traoré yagaragaye kuri televiziyo y'igihugu ashimira inzego z'umutekano n'abaturage ubufatanye bagize mu gukumira kudeta. Yashimangiye ko urugamba rwo kurwanya iterabwoba no guharanira kwigenga rukomeje, asaba abaturage gukomeza gushyigikira ubuyobozi bwe. Amateka ya Traoré agaragaza ko ari umuyobozi utazigera ucika intege nubwo igihugu cyugarijwe n'ibibazo by'umutekano. Traoré yashoboye kubaka inzego zikomeye z'umutekano n'ubutasi. Tariki ya 16 Mata 2025 yagombaga kuba itariki y'amahano mu mateka ya Burkina Faso,
ariko kubera ubufatanye n'ubwitange uwo munsi wahindutse ikimenyetso cy'intsinzi. Iyi nkuru ishimangira ko kwigenga nyakuri bisaba ubwitange, ubufatanye n'ubushishozi. Burkina Faso n'abaturage bayo bibukijwe ko inzira yo kwigenga ishobora kugorana, ariko ifite ishingiro ryo kubaka igihugu cyigenga gikomeye kandi cyubahiriza ibyifuzo by'abaturage bacyo. Yari GD Rwanda, naho ubutaha. Njye mwari kumwe ni John. Ciao ciao.